ikindi abantu ntibareke ubugome bareke ubugome bitabe Yesu tungane abantu ndiho mbwira abantu banyumva abantu bambona abantu badukurikiye abantu bareke ubugome kuko igihe kirageze igihe ni iki ngiki umuntu agiye gusarura ibyo yabibye niba warabibye neza uzasarura neza niba warashoye umuntu ntumukure nicyo uzasarura niba warabeshye umuntu icyo nicyo uzasarura reka twinjire muri message reka twinjire muri message kuko zirihutirwa abanyabyaha nta bandi n'abarimo bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka abanyabyaha nta bandi nabo bariho bapinga abanyabyaha nta bandi nabo bariho basuzugura abanyabyaha nta bandi nabo basuzugura ijambo ry'Imana hari igihe dutanga ikiganiro gutya cyangwa tugatanga ibingibi ni ukubeshya abantu benshi bumva ko mbese icyo umuhanuzi avuze ngo ari ukubeshya ariko burya ngo agapfa kaburiwe n'iki n'impongo kandi ikindi ngo umusere wa nyaburiya iyo uri mu ibati inziga nshya ukomeza uvuga ngo bihora bishyushye bikarangira uguye muri rya bati kubera ko n'ubundi bati rihorana ubushyuhe umusere wanyu ntiwigeze wumva ko inzira imishya ahubwo wo wumvaga ko ngo bihora bishyushye abantu rero bariho bumva ko bihora bishyushye abantu bariho binezeza cyane ndaje turinjira muri message kuko n'ubundi nicyo gitumye ngira ngo nkubwire ngo uzinduke utebuke kuko nta mwanya mfite wo kwicara ubu ngiye gusenga cyane kuva ejo n'abantu bampamagaraga cyane reka tubanze Emana we Yesu we ingoma yawe ni amamare reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana umugisha Imana itanga ubane namwe mwese abadukurikiye muri mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mwese mugubwe neza kandi mugubwe neza cyane uyu munsi twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana Eric Mugabe waramutse neza Mugabe mwaramutse neza amakuru yanyu amakuru turashima Imana Imana ishimwe twaherukanaga turimo tuvugana kuri telefone urimo uratambutsa ubutumwa Imana yari guhaye kutugezaho ariko biza kuba na ngombwa yuko tuza kukureba kugira ngo tuganire bitewe nuko waduhamagaye kubera ko Imana yaguhaye ubutumwa bwo kugeza ku bantu badukurikira bwihutirwaga cyane kandi n'ubu burihutirwa nta cyahindutse yego gusa icyo nakundiye abantu ko bariho begera Imana cyane abantu benshi bihannye batuye abatampamagaye babyanditse muri ntuza abenshi barabibona muri commentaire ni byiza rero byampaye kumva ko abantu bariho bagenda barushaho kumva Imana cyane kandi nayo byayishimishije yego abantu rero nibakomereza aho ngaho bakomeze bature bakomeze basaba Imana imbabazi nukuri byayinejeje cyane yego abo kumva bo bagomba kumva yego rongera ijwi ntaba kumva bo bagomba kumva niyo mpamvu Imana ibageze ngo buri wese yiyeze asaba Imana imbabazi ntabwo ari uko tutataha gutaha twataha
ariko kugenda nta bugingo ufite ntacyo byaba bimaze. Niyo mpamvu rero abantu tugomba kwiyeza tugahora twiyejeje. Iyo mbivuze gutya abenshi bumva ngo ni abanyarwanda, ibyo birabareba ntabwo mbizi, ariko njye icyo mbwira ndabwira umuntu wese ura n'abazungu ni abantu, umuntu wese niwe ndiho mbwira kugeza kuri uyu munota. Hari abasesenguzi rero bahari, abo basesengura nibasesengure, ariko icyo ngira ngo mbwira abantu nibiyeze. Abantu biyeze, kandi icyo ngira ngo mbabwire ni uko ibyago biri ku isi ntawe bitazageraho. Ntawe bitazageraho. Yego. Umubwiriza yarabivuze, buri gihe n'igihe cyabyo. Igihe n'igihe cyabyo. Niyo mpamvu rero turiho dushishikariza abantu cyane ko kugira ngo be hafi y'Imana cyane, barusheho kwiyeza, barusheho gusaba Imana imbabazi, ariko ijambo nzanye ry'ihumure barebe muri Zaburi ya 91. Yego. Bayisome. Wayibasomera sibyo byiza? Yibasomera, ariko na buri wese araza kuyisoma, ariko buri wese uri buyisome arayisoma yumva ko iyo ari Zaburi yo kugira ngo umuntu yumve aho aherereye, kandi arushaho kugira gusenga. Arushaho gusenga. Ibi byo ntibizabura kuba, bizaba kandi ni ngombwa, ariko nzi ko umuntu wasenze Imana we izamurengera. Yego, iyi Zaburi iraryoshye, reka yisome nta kibazo. Reka musabe kugira ngo banze usenge Imana. Uri Imana ishoboye byose, uri Imana data, nturi data wacu, uri Imana yo kwizerwa, uri ibyiringirwa byacu. Kristo rero kanya muri iki gitondo turagushimye, tugushimiye kubwo mubare munini w'intama zatahutse. Mu izina rya Yesu Kristo rero ndakwinginze ngo ukomeze kuziba hafi, uzirinde uzirengere, kandi natwe ukomeze kuturengera, ukomeze kuturindira igihugu, turindira ibihugu bitandukanye. Mwami ndakwinginze ngo abo waremye bose ubahagarareho, kandi Kristo ubahagarareho cyane. Abawe urabazi, urabasobanukiwe. Ngaho Kristo ukomeza kuduha message kugira ngo dukomeze gutarura intama zawe. Bana natwe muri iki gitondo rero turasenze, kandi turizeye kuri kumwe natwe, twizeye kuri mu gihugu cyacu, twizeye ko duhagazeho, twizeye ko uhagaze ku banyarwanda, twizeye ko uhagaze ku banyamahanga, twizeye ko uhagaze kuri buri umwe wese. N'utarukwizeye nzi neza ntashidikanya ko agiye kukwizera. Urakoze rero ko twumvishe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Yego. Zaburi ya 91, turera ku murongo wa mbere. Uba mu bwihisho bw'isumba byose, yego, azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Imana ishimwe cyane. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye. Yego. N'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi, na mugiga irimbura. Azabundikiza moya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we, ihangane gatoya. Yego. Ntago iyo Zaburi yije gutyo, ntago bazahungira, abazahungira munsi y'amababa ye barazwe. Yego. Ni babandi bumva ubutumwa bakabwumva, yego, bakabubyaza umusaruro. Ntago ari babandi bumva bakavunira ibiti mu matwi. Ntago ari babandi bumva ko Imana igiye kuza ngo bavuge ngo ngibi ni ukubeshya. Abantu benshi bumva ko mbese icyo umuhanuzi avuze ngo ari ukubeshya, ariko burya ngo agapfa kaburiwe n'iki? Ni impongo. Kandi ikindi ngo umuserebanya buriya iyo uri mu ibati inziga nshya ukomeza uvuga ngo bihora bishyushye, bikarangira uguye muri rya bati, kubera ko n'ubundi bati rihorana ubushyuhe. Umuserebanya ntiwigeze wumva ko inzira imishya.
ahubwo wo wumvaga ko ngo bihora bishyushye abantu rero bariho bumva ko bihora bishyushye, abantu bariho binezeza cyane. Ndaje turinjira muri message kuko n'ubundi nicyo gitumye ngira ngo nkubwire ngo uzinduke utebuke, kuko nta mwanya mfite wo kwicara. Ubu ngiye gusenga cyane kuva ejo n'abantu bampamagaraga cyane. Reka tubanze dukomeze. Komeza. Umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira, igiteye ubwoba cyane ijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Haleluya. Imana idutabare. Abo bariho basenga, bariho bumva ijambo ry'Imana, bafite inyota yo gusenga, bafite inyota yo kwatura, abo niba Imana igiye kurinda ikigoyi cy'umugoyi, kandi ngo ntibazakubita ibirenge kuki kwibuye. Urumva ko Imana izatureberera. Abantu ibihumbi yego bazagwa iruhande rwawe, ngo abantu ibihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, yego, ariko ntibizakugeraho. Ariko ntago bizakugeraho. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngo ariko ntibizakugeraho. Urebe iki? Komeza. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubona ibihembo by'abanyabyaha. Reka twinjire muri message kuko zirihutirwa. Abanyabyaha nta bandi n'abarimo bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Abanyabyaha nta bandi nabo bariho bapinga. Abanyabyaha nta bandi nabo bariho basuzugura. Abanyabyaha nta bandi nabo basuzugura ijambo ry'Imana. Hari igihe dutanga ikiganiro gutya cyangwa tugatanga message, hari n'abo byagezeho birananira baragwa. Yego. Hari no wicara akavuga ati ariko igihe nasengeye, kugiye basogokuru barasenze, kandi abahanuzi bariho, basogokuruza nabo barasenze, kandi abahanuzi bariho, ba data barasenze, kandi abahanuzi bariho. Mbese n'ibyo abantu bariho bagendera bati iyo Mana twumvanye basogokuruza, ese iyo Mana izaza ryari? Abantu bakagera bakumva ko Imana idahari. Icyo cyababaje Imana. Ibyaha byabaye byinshi, abantu baracura ibyaha, abantu baracura ubugome. Ubwo ninjiye muri message, abantu barasuzugurana, ibihugu birasuzugurana, ibihugu Yesu we. Ariko Imana ije guca impaka. Yego. Imana ije guca impaka. Ku bihugu byose Imana ije guca impaka. Yego. Ndagira ngo nkubwire Pasika, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yambwiye ngo mbwira abakomeye n'aboroheje, mpere ku mwana ngeze ku musaza, mpere ku mukobwa ngeze ku mukecuru. Imana yambwiye ngo ije guca impaka. Kandi raziciye. Yego. Imana ije guca impaka. Hari ibihugu byishyira hejuru, hari ibihugu byumva ko bikomeye, hari ibihugu byumva ko bitahangarwa, ariko Imana ije guca impaka pe. Ije guca impaka n'agasuzuguro. Ije guca impaka n'agasuzuguro. Yego. Nkimara gutambutsa message yihutirwaga cyane nimugoroba, nakomeje ndasenga mbaza Imana, none se Mana tuzakora iki kugira ngo uturengere? Twakora iki kugira ngo abantu bihane? Twakora iki kugira ngo wongere uturebane amaso y'imbabazi? Birakomeye, biragoye kubyumva, abantu kubyumva biragoye, no kubyakira biragoye. Ariko icyo ngira ngo mbwira abantu nimwiyeze, abantu nimusenge,
abantu nimwiyeze, abantu musenge, nta yindi nama nabagira. Ku bwanjye mfite ubuhungiro, ndi Imana kuko uburyo nkunda abantu, uburyo ngira urukundo, nakabaye nka Nowa, abazi inkuge nkabahungishirizamo. Ariko umujinya w'Imana ntawo twawuhungira, kuko abantu twagomeye Imana cyane. Ariko kubw'urukundo mbakunda, mfite aho mbahisha, mfite inkuge, nabashyiramo, ntabwo mbanga, ndabakunda, simbifuriza ibyiza, simbifuriza ibibi, mbifuriza ibyiza. Niyo mpamvu mba naraye mbasengera, niyo mpamvu dufata igihe cy'amasengesho tugasenga, tukaba imbere y'Imana. Mba ngira ngo mugubwe neza, naho utamenya ko nagusengeye, ariko icyo mba mbifuriza, mba mbasengera mu kazi murimo, mba mbasengera mu nzira mugendamo, ndasenga nkanasengera n'imodoka zanyu, nkasenga nkanasengera n'amagare mutega, nkasengera n'abanyonzi, nkasengera n'abamotari, nkasengera n'abagenzi. Nta cyiciro na kimwe ntasengera, nkasengera imfubyi, nkasengera abapfakazi, nkasengera abatishoboye. Ariko icyo nababwira, ndabakunda rwose cyane, kandi mwongere mwumve ko mbakunda. Nta kindi kindaza ijoro, nta kindi gituma nsenga cyane, nuko mba ngira ngo dukomeze kunezerwa, ariko tunezererwe muri Yesu Kristo. Ndi muri message rero, ariko hari igihe ubona message ukumva kuyivuga biteye ubwoba. Pasika hari ibintu biteye ubwoba. Hari igihugu nabonye gihagurukiwe, wari bwabone rya zuba rya saa sita. Abantu mumaze iminsi mubona izuba rya saa sita muri ako kwezi kwa kabiri no ku kwa gatatu, mwigeze mubona izuba ryaka buri wese n'urwaye amaso akaba yareba hasi urushisha akarubona? Izuba cyangwa reka mvuge umucyo, ahantu hakaba hakeye hasa neza, hose hagaragara. Mujya mubibona nyine ku manywa, reka mvuge ku manywa. Ariko nabonye amanywa avuyemo ijoro muri icyo gihugu. Mbona amanywa avuyemo ijoro pe, naryo ricuje umwijima, ricuze umwijima. Imana idutabare. Ricuze umwijima, kiriya gihugu kirugarijwe. Kiriya gihugu kirugarijwe. Nagiye kubona mbona amanywa habaye ijoro naryo ricuze umwijima. Ijoro rikomeye cyane, mbona umwijima mwinshi ku buryo n'abakirimo ntabwo babashaga kureba. Ariko icyo nabwira abantu, nibareke gukurikira abandi, ahubwo bakurikira Imana. Yego. Bareke bababeshye, kuko buri umuntu ashobora kukubeshya akagutura mu cyobo. Umuntu arakubeshya, umuntu aragushora ariko ntagukura. Abantu ntibizera Imana yonyine.
umuntu aragushora ariko ntagukura. yego kandi ikindi abantu ntibareke ubugome. bareke ubugome bitabe Yesu tungane abantu ndiho mbwira abantu banyumva, abantu bambona, abantu badukurikiye, abantu bareke ubugome kuko igihe kirageze. Igihe ni iki ngiki, umuntu agiye gusarura ibyo yabibye. Niba warabibye neza uzasarura ineza, niba warashoye umuntu ntumukure nicyo uzasarura, niba warabeshye umuntu icyo nicyo uzasarura. Ibyo usarura nibyo wabibye, ariko igihe kiraje, igihe kigoye kiraje, igihe gikomeye kiraje. Ariko muri ibyo bihugu byose nabonye, igihugu iki kimwe nicyo kigiye kwakira impunzi nyinshi. Kigiye kwakira impunzi nyinshi. ubwo niho Imana nongere ngo impunzi nyinshi, kuko icyo gihugu abantu benshi bagiye kukivamo. Giye kubona mbona abantu mo barahunga, giye kubona mbona nta bantu bakirara mu nzu, mbona abantu bararara ku gasozi nabwo bashaka inzira. Kandi muri icyo gihugu abenshi batangiye guhunga, abenshi batangiye guhunga, abenshi batangiye guhunga. Abafite uburyo bwo kugenda baragiye, abenshi baragiye. Abari bishoboye baragiye, ariko n'abandi baragiye, kuko kirakomerewe cyane, kirugarijwe, n'abandi baragiye. Imana iturengere. Igihugu kimwe kigiye kwakira impunzi nyinshi. Ikibabaje Imana yanyeretse nuko aho bagiye guhungira bashobora kutagira amahoro. Kuko icyo gihugu abantu baho bose baranzwe, sibyo igihugu cyacu kigikunda abantu, sibyo igihugu cyacu cy'u Rwanda kigikunda abantu, ariko naho ubundi abaturage b'icyo gihugu nta handi hantu bazahungira ngo bagire amahoro. Babaye ibivumwe hose, babaye ibivumwe, ariko ubwo abanyamwuka barumva. Narababwiye ngo nkunda kubwira abanyamwuka, abumva bumve, ariko icyo nshimira Imana benshi barumva. Ejo bundi twakora ikiganiro ndakubwira ngo 99%
ni abanyamwuka. abantu 99% Ni abanyamwuka bumva ibyo mvuga. ku banyamwuka. Yego. Yego. Niyo mpamvu nta bakimbaza ngo ese ngo icyo ni ikiyahe ngo icyo gihugu ni ikihe. Ndababwiye ngo ntaho baza, nta baturage bo muri icyo gihugu naho bahunga naho byagenda bite, nta mahoro bazagiraho bazahungira. Ndongera ndavuga ngo uretse igihugu cyacu kigifite umutima w'urukundo. Ariko ubwo abantu barumva ibyo mvuga. Yesu yajyaga avugira mu migani ariko abantu bariho bashyeshyenga abandi. Abantu bashyeshyenga abandi bakabashyeshyenga ngo ibyiza, bakabashyeshyenga ngo amahoro, nta mahoro dufite muri iyi si, ahubwo dufashe ibihe mu ntambara. Nta mahoro y'umunyabyaha, ni ko Uwiteka avuga. Ko twebwe turiho tubwira abanyamwuka, abanyamasenyi, abakristo mu gihe cyose rero turi mu byaha nta mahoro dufite. Nta mahoro dufite. Ariko nidukiranuka dufite amahoro. Nta mahoro y'umunyabyaha. Dufashe igihe mu ntambara. Murembye n'abarimbye aravuga ngo mfashe igihe mu ntambara, ngo nta mahoro yuzuye ntabona nkiri muri iyi si. Nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa hasendereye amahoro, kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, uko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Buriya rero watubona turi hano kuri kamera, watubona turi kuri kamera yavuga ati ariko se Mugabe ko ndameze neza kandi yaratambukije message ikomeye. Ineza mfite nuko abantu benshi batuye biyejeje. Ndumva ariko akanyamuneza mfite. Ikinshimishije ubu ariko bajya baca umugani ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura. N'amagambo ni amagambo. Umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Yego. Tugomba kwishima, tugomba no kubabara. Hari igihe kigera cyo kwishima kuko iyi si niho itwerekeza. Umuntu arishima ariko akanababara. Umuntu arishima ariko akanababara. Umubabaro rero mfite ni ibintu bibiri ngiye kuvugaho. Ku mubabaro wenda n'umunezero mfite aka kanya. Umubabaro mfite
ni wa kiriya gihugu mbona kibuza amahoro, ku buryo kizasigaramo n'abaturage gusa, abitwa abayobozi baba bagiye nabo bazahunga, bo bazagenda mbere nubwo gikomerewe ntibaragenda, ariko abenshi baragiye, benshi bajyanye abagore baragiye n'abana baragenda. Ariko icyo ngira ngo nkubwire umunezero, ubwo ndimo mvuga ku mubabaro, ku kanyamuneza mfite rero nuko abantu bariho batwumva cyane, bariho bumva Imana, kuko nagiye mbibona muri komanteri, abantu bihannye, abantu batuye, abampamagaye, kuko naryamye ntinze cyane. Nshimye Imana rero, nshimye n'abantu badukurikira kandi batwumva, bumva ubutumwa bwiza bw'Imana iba yaduhaye ngo tubabwire. Ni byiza rero, mukomeze mwature rwose. Mbonereho no gushimira abagore n'abagabo bagerageje kwatura bari kumwe mu rugo, nk'umugore akatura n'umugabo akatura. Imana ibaho umugisha cyane, nimwiyubakire ibyiza, ni mu bibi byiza mu ngo zanyu, ni mu bibi byiza mu bana banyu, yego, nimutange uburere mu bana banyu, nimuberere imbuto nziza zibereye abihannye. Ni byiza rero mukomereza aho ngaho, nanjye ndabakunda, ndakomeza kubasengera, kandi nidufatanya tugasenga, nzi ko Imana izarengera abayo. Yesu abaho umugisha rero. Shalom shalom. Yego, reka tugushimire ku butumwa bwiza utambukije, ariko mbere y'uko dusoza nyemerera utambutse nimero ya telefone. Nimero ya telefone ni 0782 9 6 9 nta mahoro dufite, ariko ntidukiranuka, dufite amahoro, nta mahoro y'umunyabyaha. Dufashe igihe mu ntambara. Murembye n'abarimbye aravuga ngo mfashe igihe mu ntambara, ngo nta mahoro yuzuye ntabona nkiri muri iyi si. Nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa hasendereye amahoro, kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana, ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga, kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, uko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Buriya rero watubona turi hano kuri kamera, watubona turi kuri kamera, yavuga ati ariko se Mugabe ko ndameze neza
kandi yaratambukije mesaje ikomeye. Ineza mfite nuko abantu benshi batuye biyejeje, ndumva ariko akanyamuneza mfite. Ikinshimishije ubu, ariko bajya baca umugani ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura n'amagambo. Ni amagambo. umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Yego. Tugomba kwishima, tugomba no kubabara. Hari igihe kigera cyo kwishima kuko iyi si niho itwerekeza. Umuntu arishima ariko akanababara. Umuntu arishima ariko akanababara. Umubabaro rero mfite ni ibintu bibiri ngiye kuvugaho. Ku mubabaro wenda n'umunezero mfite aka kanya. Umubabaro mfite ni wa kiriya gihugu mbona kibuze amahoro, ku buryo kizasigaramo n'abaturage gusa, abitwa abayobozi baba bagiye, nabo bazahunga, bo bazagenda mbere nubwo gikomerewe ntibaragenda, ariko abenshi baragiye, benshi bajyanye abagore baragiye n'abana baragenda. Ariko icyo ngira ngo nkubwire umunezero, ubwo ndimo mvuga ku mubabaro, ku kanyamuneza mfite rero nuko abantu bariho batwumva cyane, bariho bumva Imana, kuko nagiye mbibona muri komanteri, abantu bihannye, abantu batuye, abampamagaye, kuko naryamye ntinze cyane. Nshimye Imana rero, nshimye n'abantu badukurikira kandi batwumva, bumva ubutumwa bwiza bw'Imana iba yaduhaye ngo tubabwire. Ni byiza rero, mukomeze mwature rwose. Mbonereho no gushimira abagore n'abagabo bagerageje kwatura bari kumwe mu rugo, nk'umugore akatura n'umugabo akatura. Imana ibaha umugisha cyane. Nimwiyubakire ibyiza, ni mu bibi byiza mu ngo zanyu, ni mu bibi byiza mu bana banyu, yego, nimutange uburere mu bana banyu, nimuberere imbuto nziza zibereye abihannye. Ni byiza rero mukomereza aho ngaho, nanjye ndabakunda, ndakomeza kubasengera, kandi nidufatanya tugasenga, nzi ko Imana izarengera abayo. Yesu abaho umugisha rero. Shalom, shalom. Yego, reka tugushimire ku butumwa bwiza utambukije, ariko mbere y'uko dusoza nyemerera utambutse nimero ya telefone. Nimero ya telefone ni 0782 96 97 41. Abantu badukurikira, yego, cyangwa baduhamagara, banatwandikira, bihangane kujya bandika ibintu byinshi. Harya umuntu akwandikira page akongera indi page akongera indi page, oya ntago ari byo, kuko nta amaso amereye nabi, ndwaye amaso. Abantu rero bihangane bajye bandika ijambo babaza mbasubize. Ntago ari ngombwa ngo yandike igisekuru, yandike n'igisekuruza, agere ku muryango we nawe yiherutseho. Abantu ntibandike ibintu bikeya kugira ngo mbashe kubasubiza, kuko iyo mbonye ari byinshi nsoma bikeya, ibindi nkabyihorera, kubera ko ntabasha gusoma neza ku kibazo cy'amaso.
abaduhamagara rero hari abampamagara bagasanga ndimo ndavugana n'undi, uwo mpamagara kumva mvugana n'undi muntu ujya kupa, kuko iyo ukomeje gukuraho uhamagara ivaho isubizaho nabyo bimena amatwi. Abantu rero bandike ibintu bike mbasha gusoma nkabasubiza. Yesu abaho umugisha rero, nimero niyo ngiyo, ndakomeje gusenga nta kimbujije nta n'ikimpagaritse, ariko mumfashe dukomeze tuzamurane mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Yesu abaho umugisha rero. Shalom.